Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ni igitondo cyiza cy'umugisha, ni igitondo cyiza cy'amahoro, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, nkwifurije kugubwa neza, nkwifurije kubana n'Imana, Kristo niwe buzima bwacu, Kristo ni ibyiringiro byacu, reka nkubwire komeza wizere gusa, ibindi ubiharire Imana, ibindi ubyereke Imana, ibikugoye ubyereke Imana, ibyo ushaka ubyereke Imana, ibyo ukeneye ubisabe Imana, Kristo niwe ubishoboye, Imana yacu niyo ibishoboye, komeza uyizere, komeza uyihange amaso, reka nkubwire ntabwo byarangiye mwene data, ntabwo byarangiye, nubwo ubona wowe byarangiye ariko ku Mana ntibyarangiye, nubwo ubona bitagishoboka, reka nkubwire ku Mana birashoboka, nubwo ubona nta nzira, ku Mana hari inzira, nubwo ubona ishyamba cyangwa ari inzitane ku buzima bwawe, reka nkubwire Yesu niwe buzima bwawe, Kristo nibwo buzima bwacu, reka nkubwire ongera wizere Imana, ongera ubane n'Imana, Imana ishimwe. Reka dusome ijambo dusanga mu Baheburayo ibice 11 umurongo, turasoma n'umurongo wenda wa 20, katuko twumve icyo hatubwira, twumve kwizera icyo ari cyo. Kwizera niko kwatumye Isaka ahesha Yakobo na Esawu imigisha y'ibizaba. Kwizera niko kwatumye Yakobo ubwo yari agiye gupfa ahesha imigisha abana ba Yozefu bombi, agasenga yishingikirije ku ipfundo ry'inkoni ye. Kwizera niko kwatumye Yozefu ubwo yari agiye gupfa yibuka ibyo kuva muri Egiputa kw'Abayisiraheli agategeka iby'amagufwa ye. Kwizera niko kwatumye Mose akishwa n'ababyeyi be amezi 3 amaze kuvuka, kuko babonye ko ari akana keza, ntibatinye itegeko ry'umwami. Kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo agahitamo kurenganywa. Reka turebe hepfo. Kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko zihinduka. Imana ishimwe. Twa turi kureba kwizera icyo ari cyo. Kwizera niko gutuma ibintu byose dufite bibaho. Kwizera niko gutuma kuduhesha kubaho. Kwizera niko gutuma tubasha kuba abana b'Imana. Reka nkubwire mwene data, kwizera, ongera wizere, ongera wizere, ongera wizere mwene data, ongera wizere, ongera ubane n'Imana. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Wari umaze igihe kinini ucitse intege, ariko ongera wizere. Tumaze gusoma ijambo ry'Imana, kwizera twumvishe icyo ari cyo, ngo kwizera niko kwatumye, haleluya, ngo Isaka ngo ahesha abana be imigisha. Haleluya. Yari agiye gupfa, ariko aravuga ngo ntabwo nagenda gutyo ntahesheje abana banjye imigisha. Haleluya. Ngo kwizera niko kwatumye Mose, Imana ishimwe, haleluya, ngo kwizera niko kwatumye Yakobo ubwo yari agiye gupfa ngo ahesha imigisha ye abana be ba Yozefu bombi, ngo agasenga yishingikirije ku ipfundo ry'inkoni ye yonyine. Umva ariko kwizera ni ibintu bitagaragara. Kwizera, Imana ishimwe, ngo kwizera ni ibintu wowe ubwawe ushyira mu mutima ukavuga ngo nizeye ko iki kiraba, nizeye ko ngomba kubona ubuzima, nizeye ko ngomba gukira, nizeye ko ngomba kubona amafaranga, nizeye ko ngomba kubona umugore mwiza. Haleluya. Kwizera ni ugukuramo gushidikanya mu buzima bwawe. Reka nkubwire, kuramo gushidikanya mu buzima bwawe, ongera wizere. Hari ibyo Imana yavuganye nawe, ongera ubyizere. Hari ijwi wigeze wumva uriho usinziriye, uriho usenga, uriho ugenda, ongera ubyizere, ongera wizere Imana. Imana ishimwe. Tugiye kureba nk'ibintu bitatu biduhesha kwizera. Imana ishimwe. Ngo kwizera
icya mbere bizana amafaranga. Kwizera bituma wubaka urugo rwiza. Haleluya. Kwizera bituma ubaho. Imana ishimwe. Haleluya. Kwizera byubaka urugo. Kwizera bizatuma, Imana ishimwe, ugera kure. Imana ishimwe. Wabyumvise? Imana ishimwe. Kwizera bituma ugera kure. Kwizera byubaka urugo. Kwizera bizana amafaranga. Kwizera bituma ubaho. Imana ishimwe. Ongera wizere, ongera wizere umwami Yesu, ongera wizere Imana. Haleluya. Reka nkubwire, niwizere ibyo utabonaga urabibona, niwizere ibyo ushaka urabibona. Ongera wizere Imana. Haleluya. Ngo kwizera niko kwatumye, Imana ishimwe, ngo Yakobo ubwo yari agiye gupfa ngo ahesha imigisha abana ba Yozefu. Ongera wizere, Imana iri kumwe nawe. Ongera ubane n'Imana, Imana iri kumwe nawe. Tugiye gusenga Imana. Amen. Tugiye gusenga Imana. Reka dusenge. Ongere wizere, ongere wizere Imana. Hari ibyo Imana yavuganye nawe, ongera uyizere. Ntabwo, reka nkubwire, ntabwo yagutaye mama, ntabwo yagutaye papa, ntabwo yagutaye wa musore, ntabwo yagutaye wa mukobwa we. Ongera wizere Imana. Imana iri kumwe nawe. Ntabwo yagusiga, ntabwo yaguhana. Abantu bagusiga ariko Imana ntiyagusiga. Abantu bakureka ariko Imana ntiyakureka. Ongera wizere Imana, ongera ubane n'Imana. Kwizera tubonye ibyo ari byo bizana kubaho, bizana amafaranga. Kwizera byubaka urugo. Reka dushime Imana. Mana, mu izina rya Yesu turagushimiye kubwo utubwiye ngo twongere twizere. Reka uyu mubyeyi yizere, reka uyu mupapa yizere, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.